Abantu bafite ibikapu, niba barimo za boro, turanabyambara tukajya mu mujyi tugakora. No mu mufuka wawe harimo n'amafaranga. Reka, ariko uzi uko ejo bundi cya gihungu duturanye Nzabiri, uzi uko gihagaze hano mu nzira akambura umuntu 50,000? Ubu uzi iduka yujuje mu mudugudu wacu ubu se? Nkwereke, twebwe twicara aha dutegereze aha ngaha, natwe hari igihe twaza kumubona. Ariko uzi uko byaba ari byo, ariko Gisoso. Iki se? Ubu umenyereye kwiba nka Nzabiri. Nzabiri we iyo ataye iteka aramukubita. Ko watuje mwasi, ibyo ngibyo nanjye mbizi. Ariko hibe wowe ntitimire ngo batazanyivunira Ntawe ari amaguru. Kuraza kumwaka telefone. Oya, badufashe nyine ku buryo badufashe navuga ngo ni Gisusu wibye. Tuza mwana, ntabwo badufata ndetse n'umwanya wadufata. Ariko nta bwoba nanagira da. Ariko rero Mafuri, wahaguruka aha ngaha tugere twicara hariya, hari igihe umuntu ashobora kuhanyura afite amakuru y'uko basanze bahamburira abantu, yarangiza akadukeka agahita yisubirira inyuma. Ariko njye ndiyibira ibikapu, wibe ibifaranga. Nyine wowe twicara hariya, hari ikibazo? Ubwo ndahita nyira mu mudugudu wacu. Si uko turagabana se? Nyine tunabipangira aha njyewe mu kanya tutaba dutongana, uriba amafaranga cyangwa uriba igikapu. Ariko wowe ibyo turi bwabone si ibyo turi bwibe, tukajya kugurisha twe. Nose uba uhanyuze wowe ufite amafaranga tukayarwanira, wavuze icyo ufata nanjye nkavuga icyo nshaka. Aya mafaranga turaza kugabana n'igikapu tuza kugurisha, byose ibi n'ibirimo tugabanya. Oya, narebe nabwo. Ese Mafuri, nta birenge by'umuntu uri kumva rero? Ko ndimo mbyumva. Hari umuntu uje wica aha, nsigaye yicaye aha ngaha ku buryo nashyika aha akajya gusubira inyuma, urahita umugarura. Njyewe nta bwoba. Oya, nta bwoba nagira. Sawa, ngaho genda. Ariko ayo mafaranga ubu umanutse afite ibidorari. Wegere, ibyo turaza kubipanga nyuma twabonye ibya. Don't know why it's going on. Weshaka dogo. Iki se? Kuramo icyo gikapu. I don't want peace. Ushaka dogo. Niko ashaka. Ndikireba inyuma yawe, urabona ari jyenyine. Nose ubundi mwebwe muranshaka cyo ko nta muri kungo tagira ngo nose igikapu muri kumwa ngo nkuramo hari icyacu mufiteho shandekera igikapu rwose. Ese kiravuba kandi? Ndagushyiramo iki? Kirekura kino gikapu. Niba bavuze kuramo vuba, niba bavuze gukuramo umupira. Batangire umutwe. Igira vuba rero. Batangire umutwe akabyikuriramo. Umva we Gisusu, izi mbaga nk'izi ngizi kuzibwira gake Shaka gake. twigendere. Cuka toka. Ngende, ariko muraza murabibona. Toka. Tuba mwana, twigendere. Ariko ureba yuko nyicyatse nseka nirakaje. Ko ni njyewe wabanje. Ninjye uratwara menshi kuko narakaye, nabikoze ndakaye. Oya, wari ushatse gusekamo. Ubundi ugiye kwambura umuntu urirakaza, niba ukarifata ukarihekenya. Oya, ni ukugikanga. Ubundi iyo ushaka kucyamburira gihekenya. Tugire tugabane vuba mwana. Umva, ariko uratwara byinshi. Oya, amafu wapi. Ubu ariko ubwo butekamutwe njye nabwemera. Umva rero. Njye mwambuye ndakaye. Reka nkwereke. Ariko nyinyuzijemo n'urushyi. Akurura rushyi wowe nk'uri gukubita uruhinja. Twara umupira, ubwo nditwarira igikapu. Kandi ari njye wakibye, ubwo buri muntu ari aratwara ibyo yibye. Oya, ubwo rero tugabane turinganyize birimo. Tubanze turebe ariko ubundi ibintu birimo. Oya, ubwo turaringanyiza uko bingana Mafu. gutya. Mafu. Twara umufuka we. Haguruka, ndakugabanya. Twara umufuka w'imbere, ndatwara Haguruka. uw'imbere. Ninjye uragabanya, haguruka ninjye uragabanya. Kubera iki se? Haguruka, ninjye uragabanya, njye uri bwagabanye. Twara umufuka umwe w'imbere, nanjye ntwara uwa kabiri. Ariko Nanjye kubyo ndi kuvuga uri kubyumva, nkwereka uburyo tugabana. Ngaho nta kibazo. Haguruka rero. Turaringaniza, ntabwo uri bumubwira ngo uratwara byinshi, njye turaringaniza. Mafu, cya gikapu cyari kiriya kigiye. Ibyo ntubembwira, turaringaniza. Mafu, ko wambaye ubusa. Ubundi se ubu cyo kirambaye? Ubu rurambaye ra? Reba rwa ruzingo. Baba we. N'ikindi gihe mutazongera mujye muza, ahubwo mujye muza mu nco mbigisha ukuntu biba mwaye bugitana nta bicucu. Bamwe murankorera agapira rero. Itu muragahambirwe. None se wambayeho agashati? Nkora rwose, mbabarira, njyewe nyiheraho agashati karya nyoko. Wambaye agapantaro byibuze. N'ubundi ntabwo ari rwo rw'ibyo rusaba ipantaro, rata njyewe mutwanjye. Ubwo mafu sigara aho nganjye nditaye.